Reka nongere ngusuhuze kandi nongere nguhe ikaze kandi nongere gushimire wewe wemeye gukurikira MC Rubangukana Bigwi kuri YouTube yacu. Uyu ni wa mwanya rero tukugezaho amakuru agiye atandukanye yaba mu Rwanda ndetse no hanze yarwo ndetse no ku isi yose. Reka twigarukire kuri iyi nkuru yakomeje kuvugisha benshi kandi yaciye benshi umugongo, by'umwihariko abakristo Gatolika ku isi yose. Ni mu gihe rero umushumba wa idini Gatolika ku isi yose nawe yitabye Imana. Nguhaye ikaze rero ntujye kure, gendi MC Rubangukana Bigwi, tugiye kurebera hamwe ese uyu Papa Francisco byagenze gute, yari mu ntoki, byifashe bite? Nguhaye ikaze, ndi MC Rubangukana Bigwi. Nta gakondo nta nkomoko, nguhaye ikaze kwa MC Rubangukana Bigwi imfurasha. Nguhaye ikaze rero kwa MC Rubangukana Bigwi. Twigarukire rero kuri iyi nkuru y'akababaro, inkuru yababaje benshi, inkuru yashenguye benshi cyane, inkuru yababaje abantu batari bake cyane, kubura cyangwa se kubura umubyeyi wacu uwo twakundanaga, Papa Francisco, umushumba wa Kiliziya Gatolika ku isi yose. Ubu ngubu rwose yamaze kwitaba Imana. Muti Papa Francisco rero uyu nguyu ni umupapa wa kangahe? Uyu ni papa wa 16 mu bapampa bose babayeho ku isi. Wakwibaza uti ese noneho bimeze bite? Uyu munsi yarimo arahiswa ko hashobora kuba hagiye kujyaho Papa undi mupampa noneho w'umwirabura, mu gihe ku isi yose cyangwa se kuva na kera na kare ababayeho baba batarenga 2 bonyine. Ni mu gihe rero Papa Francisco yitabye Imana ku myaka ye 88. Ni papa waranzwe n'ubutwari, ni papa waranzwe n'urukundo, ni papa waranzwe no kugaragaza impinduka cyane cyane mu idini Gatolika. Ubwo yajyagaho bivugwa ko rwose idini Gatolika ryari rimaze gutakaza abayoboke benshi, ariko agakora iyo bwabaga kugira ngo Kiliziya Gatolika yongere kugira abandi bakristo benshi, igira abayoboke benshi, bityo ikongera ikiyubaka. Uyu ni papa kandi wakomeje kubaho akagaragaza ubudahangarwa ndetse no kugaragaza gukunda amahoro, aho yarwanyaga amacakubiri ndetse agashyigikira ubumwe ku isi yose, aho yashyigikiraga amahoro. Si ibyo ngibyo gusa kandi ni papa waranzwe n'urukundo, aho yashyigikiraga ndetse agafasha abaciye bugufi. Si ibyo gusa kandi aho papa yakoze ibintu byinshi bitandukanye, uyu munsi bakaba bamwibuka by'agatangaza. Rero nanone uyu niwe papa wenyine washyigikiye abatinganyi, aravuga ati niba abantu ari abatinganyi, Kiliziya Gatolika twebwe turabemereye, niba bashaka kwegera Imana ntabwo tuzabirukana, ahubwo tuzabashyingira. Papa rero kandi akaba mbere y'uko apfa we yaratangaje ko ntabwo ashaka ko bazamushyingura hamwe n'abandi ba papa aho bashyingwe, cyane ko nk'uko tubizi iriya bazilika abandi ba papa bashyinguyemo we yarabyanze, ndetse kandi akaba yaramaze kuvuga aho azashyingurwa. Ngayo nguko rero, Imana imwakire mu bayo, yakire umugaragu wayo. Ndabizi neza ko ijuru yararikoreye kandi koko yakoze ubutumwa bwe neza cyane. Imana rero imwakire mu bayo, kandi abakristo Gatolika namwe mukomeze kwihangana. Ndabizi neza ni vuba bakagira gutya bakaduha undi mupapa, ubundi akayobora neza. Ndagushimiye, ndi Rubangukana Bigwi, amahoro.